ibinyenyanza cyangwa ibinure byo ku nda ni ibinure bikunda kubangamira benshi, bityo bakifuza uburyo bwose bwashoboka ngo bigende vuba. Uyu munsi tugiye kugaruka ku buryo bugera kuri bitanu ushobora gukoresha ukaba wagabanya ibinyenyanza bikunze kugaragara yaba ku bagore ndetse n'abagabo bose. Ikintu cya mbere uzumva n'abahanga bakubwira ni siporo. Imyitozo ngororamubiri ni ingenzi cyane ku muntu wifuza kubaho afite ubuzima buzira umuze. Kwirinda indwara no kubaho igihe kirekire ifasha mu kwirinda umubyibuho ukabije, cyane cyane ibinure byo ku nda bizwi nk'ibinyenyanza. Siporo rero ni ingenzi cyane cyane kuko irinda kubyimbirwa, kuba wagira ibipimo by'isukari biri hejuru ndetse n'ibindi bibazo bishobora guterwa n'uko umubiri wawe udakora neza. Tangira witabire siporo cyangwa uyikomeze niba uyikora, kuko ngo usibye kugabanya ibinure inafasha umubiri gukomeza gukora neza. Zimwe muri siporo twavuga zifasha kugabanya ibinure harimo kwiruka, kugenda ahantu harehare n'amaguru, koga muri pisine, gusimbuka umugozi, kunyonga igare, guterera imisozi. Muri rusange ni siporo zizwi nka aerobic. Ubwoko bwa siporo bugabanya cyane ibinure ndetse bikarinda ko bishobora kugaruka nyuma yo guta ibiro. Ikindi buriya ushobora gukora kugira ngo ugabanye ibinure byo ku nda biza n'ibinyenyanza ni ukurinda kurya isukari cyane, kimwe n'ibinyobwa biryohereye ukabigendera kure. Isukari yongewe mu byo kunywa si nziza ku buzima, yangiza imikorere myiza y'umubiri. Isukari ni glucose na fructose ku rugero rungana. Igihe uriye isukari nyinshi umwijima ubura aho uyibika, nuko ukayihinduramo ibinure. Ibinure birumvikana aho bibikwa neza ko ari ku nda, bikaba byatera ibibazo bikomeye by'ubuzima harimo ko n'umubiri utangira kwinangira ku musemburo wa insuline ushinzwe kuringaniza isukari ijya mu maraso. Inama nziza rero twakugira ni ukugabanya ingano y'isukari ufata mu byo kunywa no kurya byawe. Ubishoboye isukari ukayireka burundu. Kunywa isukari nyinshi cyane ni isoko ikomeye yo kuzana ibinyenyanza. Ibi bijyana no kunywa ibinyobwa byose birimo isukari nyinshi, urugero nka fanta, inzoga zimwe na zimwe, Coca-Cola, Sprite n'ibindi, kimwe n'imitobe yongewemo isukari. Icya gatatu wakora kugira ngo wirinde ibinyenyanza ni ukurya ifunguro rikungahaye kuri proteyine, cyane ko rizwiho kugabanya ibinure. Nubwo bishobora gutangaza benshi, ariko proteyine ni ryo funguro ry'ibanze mu gihe ukeneye guta ibiro. Proteyine zituma wumva uhaze, bityo bikagabanya ubushake bwo kurya buri kanya, ibizwi nko kuryagagura. Ikindi, proteyine zongera umubiri ubushobozi bwo gukora, bityo ugakoresha ingufu cyane. Niba wifuza kugabanya ibiro, kongera proteyine mu byo urya nibwo buryo bwonyine bwagufasha bwihuse kurusha kwicisha inzara cyangwa se kwima intungamubiri. Proteyine zifasha kwirinda ibinyenyanza, bityo n'ibiro byawe bikagabanuka. Kurya proteyine zihagije ni uburyo bwiza ku bifuza kugabanya ibiro no kugumana neza ibyo bafite igihe kirekire, ndetse zifasha mu kurinda kwiyongera kw'ibinure byo ku nda. Zimwe muri proteyine twaguha urugero ni nk'amagi, amafi, inyama zitandukanye. Inziza zikaba ari zirimo ibinure bike nk'inyama z'umweru, fromage, yawurte, utubuto duto nka soya, ubunyobwa ndetse n'ibindi. Ikindi ni kurya ifunguro rikungahaye kuri fibre. Amafunguro akize kuri fibre afasha mu kwirinda ibinyenyanza no kugabanya ibiro mu buryo bwihuse. Ubushakashatsi bwerekana ko kongera garama 14 gusa za fibre mu byo urya ku munsi byihutisha kugabanya ibiro. Fibre kandi zifasha cyane mu gukuraho ibinyenyanza. Uburyo bwiza bwo kubona fibre nyinshi ni ukurya ifunguro ririho imboga n'imbuto nyinshi. Urugero rw'amafunguro akize kuri fibre twakubwira ni nk'imboga rwatsi, amashu, epinari, amashaza, brokoli, avoka, inkeri, ingano zuzuye n'ibindi, byose ni isoko nziza ya fibre. Icyo dusorejeho kuri uyu munsi twakubwira cyagufasha kugabanya ibinyenyanza ni ukugabanya ibinyasukari ku ifunguro ryawe rya buri munsi. Twahoze tugusobanurira iby'isukari. Burya kwirinda cyangwa kugabanya ibinyasukari ni uburyo bwiza kandi bwizewe bwo kugabanya ibiro, bityo n'ibinyenyanza ugatandukana nabyo. Ifunguro rikennye ku binyasukari rituma n'amazi umubiri wabikaga agabanuka cyane, bityo umusaruro ukagaragara vuba. Ifunguro rikennye ku binyasukari rihita rigabanya bikomeye ibinure byo ku nda, kimwe n'ibindi bikunda kujya mu ngingo z'imbere mu mubiri no mu mwijima. Irinda ibinyasukari byatunganyijwe cyane cyane mu nganda nk'imigati, keke, amandazi, ahubwo wongere proteyine wafataga. Urugero rw'ibinyasukari twavuga harimo ibinyampeke birimo isukari, siro zikoreshwa mu kuryoshya imitobe n'ibindi biryo, keke, ibisuguti na za gato, chips cyangwa se ifiriti zo mu dushashi, n'amafiriti asanzwe cyangwa ibindi byanyuze mu nganda, kimwe n'ibinyobwa byongewemo isukari nka koka, imitobe ipfundikiye n'ibindi. Ibi byose ugomba kubigendera kure.
Niba wifuza kugabanya ibinyenyanza, ugomba kugabanya n'ingano y'ibinyesukari ufata. Ibinyenyanza tubonye uko wabyirinda mu buryo bwizewe, bityo ukarushaho kugaragara neza no kwambara ukaberwa. Niba wajya kubangamirwa no kwambara umwenda ukabona ikintu cy'igicece kirakwitambitse, ngaho nahaweho kubigerageza bitukubwiye, ukazatubwira uko byagenze. Niba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo cy'icyo twaza gukoreraho ubutaha, cyandike muri comment, kandi ntiwibagirwe gukanda share kugira ngo usangize n'abandi.